Mumeze neza nshuti zanjye. Uri rero umunyeshuri urangije ishuri, urangije kaminuza cyangwa se urangije segonderi cyangwa se ntiwagize n'amahirwe yo kujya mu ishuri ariko urifuza kugira kariyeri runaka ujyamo. Nimvuga kariyeri ntabwo ndimo ndavuga wenda se umu engineer, umu doctor, nubwo nabyo nta kintu na kimwe, ntabwo ndi against, ntabwo mbirwanya nk'amakariyeri, ariko si zo kariyeri zonyine. N'urugero nari ntanze, tuvuge kariyeri yose ushaka kuba wajyamo cyangwa se wiyumvamo iyo ari yo yose. Dore ibintu ntekereza ko wakagombye gukora n'utuntu dutoya cyane turi très simple, utahita ubona ingaruka zatwo cyangwa se resultat zatwo, umumaro watwo, ariko wakagombye gukora ubu ngubu tuvugana. Ushobora kuba nanone kandi uri n'umuntu mukuru ibi bintu utajya ubyitaho, ariko nakubwira ko gatoya mfite muri experience y'ubuzima, gatoya nshobora kuhanganira n'abantu, gatoya nshobora kuba nkurikirana ubuzima bw'abantu, utuntu dutoya ariko ubona ko ari binini. En general, ikintu cya mbere ni ukongera ukicara ya CV yawe cyangwa se resume ukongera ukayisubiramo. Mu gihe tugezemo kuri CV ni ukuri gushyiraho amazina ya mama na papa, ugashyiraho statut y'ukuri single, ntabwo umuntu ugiye kuguhayaringa, ntabwo umuntu ugiye kuguha opportunité ibyo bintu abyitaho cyane. Ibyo bintu ni ibintu wakagombye gukura kuri CV yawe ukibagirwa. Hari amaforma atandukanye cyangwa se ama exemple, ingero zitandukanye wabona kuri Google. Reba kuri Google urebe professional resume, urebe ukuntu zanditse, akaresume kanjye wongere ugasubiremo ukandike neza. Ikintu cya kabiri rero ndi bukubwire, nkwinginga pe, jya kuri LinkedIn creating profile, ufungureho konti. Ukuntu twakuze wenda se tuvuge nk'abantu bo muri za 80 na za 90, twebwe ntabwo twakuze wenda se turi familiarize cyane na social media, cyangwa se umvuga ngo umuntu azajya kundokrita ankure kuri social platforms. Ariko aho bigeze ubu ngubu, umuntu kugira ngo iyo ubwiye izina ryawe, niyo mwamugiye kuri date tout simplement, arabanza akakugoringa. Niba nta hantu rero, nta profile iri professionnel yawe iri online, ni ikibazo, niko navuga, ni ikibazo pe. Nk'umuntu ufite indoto, nk'umuntu ufite wumva ko ashaka akazi, nk'umuntu ushaka validity runaka, ko iyo ushaka akazi ushaka validity, ushaka kwerekana ko ngewe ndi skilled, noneho gushyira hanze rero skill yawe cyangwa se skills yawe, knowledge yawe, ubushobozi bwawe, ukaba uri confident, ukavuga uti ngewe nahamya ko nakoze se wenda se mu kigo cy'amashuri runaka, ni ibintu bisigaye bifite valeur cyane. Cya kuri LinkedIn ushyireho experience yawe, ushyireho uko bigiye bikurikirana, nyine chronology yabyo, nagiye ku ishuri runaka, ibintu nk'ibyo ngibyo. Nivuga rero kuri LinkedIn, ariko ndakwinginze ngo niba utagira konti kuri LinkedIn, ukaba ufite konti kuri Instagram, ukaba ushaka kureba iyi video kuri YouTube, jya kuri LinkedIn. Nta kibazo niba icyo ufiteho ari ishuri gusa, nta kibazo, iyo ni platform yagenewe kugira ngo abantu babe more serious. Ni ngo ibintu bavugirwa ni ibintu biri professionnel. Icyo kintu cyo kuhokrita nk'ahangaha muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, rwose umuntu arakwandikira kuri LinkedIn akakubwira ati ndifuza kuguha akazi. Ni platform yacu twese dusa nkaho tuvuga ururimi rumwe, nyine abantu baba professionnel. Rero ibyo byajyanaga na LinkedIn, n'ukuntu ushyiraho profile yawe, n'ibyo wakoze, n'ibyo umaze kugeraho. Ushobora no gushyiraho n'ibyo wifuza. Hari abantu kuri LinkedIn bavuga bati ngewe mfite ubu bushobozi, mfite ubu bumenyi, ndifuza nyine akazi runaka, ugasanga umuntu nyine abonye opportunity. Ikindi nakubwira mpora nsubiramo, ni ukuri fata ku ga short course. Iyo mvuze short course, hari short course zisaba amasaha 4. Numva hari short course nigeze gufata ya HP, yatangwaga na HP, nyine company ya HP ikora ama laptop, yari amasaha 2 kandi urayirangiza bakaguha certificate. Aho kugira ngo iyo LinkedIn yawe ibe yambaye ubusa, ufate umunsi umwe urebe kuri Google short course n'amasaha nyinshi, izibaye ndende bari amasaha 8, kandi uricara bakaguha kwizi kanyuma, bakaguha certificate yawe. Niba uri umuntu ushaka kujya kuba umu professionnel mu bintu bijyanye na music, please reba aho course gatoya ufata ku buntu, katagusaba amafaranga. Internet yawe pe wakajyanye kuri YouTube, ufata ku course gatoya
ubundi ushyire utwo dusertifika uvuga uti ngiye nize utuntu muri finance, muri economy, muri construction, mu mategeko, niba ari byo bintu byawe. Niba uri umwarimu nyine ugira akantu gakomplementinga ubushobozi bwawe, ibyo wize mu ishuri cyangwa se ibyo uri gutumbiraho. Tuvuge niba uri umuntu uri hagati ushaka guhindura amakariyeri, fata utwo tu certificate ujye utuzana utudomekeho, bizatuma credibility yawe yiyongera. Ikindi rero cya kane ndi buvugeho, email yawe, email address. Hari abantu usanga wenda se nka email address zabo uburyo zanditse ari ibindi. Niba ufite email address iri irrelevant, ni ukuvuga itagize ahantu ihuriye n'izina ryawe, atari cyo kintu. Hari ukuntu abantu usanga afite nka email nk'ibihumbi 2. Nujya kwandika rero ugasanga email yawe ni swiri.shushu@gmail.com, uwo muntu ntabwo azagufata nkaho uri serious. Ntacyo bitwaye kugira email irenze imwe. Ongera creating email nziza yerekana ko ari izina ryawe, ku buryo wandikira umuntu email azahita avuga ati okay, uyu muntu nyine ni ibintu byumvikana, izina riragaragara. Akanyuma rero ni akantu ko guparticipa. Hari ukuntu nanone, yego muri gakondo yacu, mu mico yacu, turi abantu ba social butterflies, no kuvuga ahantu hose biratworohera kwisanga. Ni muri ubwo buryo rero nakugiramo inama yuko wa networking. Uburyo bwo kunetworkinga, jya mu muganda. Uretse n'umuganda, ahantu henshi hatandukanye, aba mu mahanga haba za meetup, wenda hari ama application abantu bahuriramo, tuvuge muri profession runaka, tuvuge niba ari real estate, abantu bajyanye abantu bakora mu bijyanye na gucuruza amazu n'ibibanza, ugasanga hari ukuntu bagenda bahura. Ariko reka tuvuge niba uri mu Rwanda, ko mfite parti y'abantu benshi bankurikiye bari mu Rwanda, tangira urebe twa duprograme two kuri maison de jeunes. Usanga two muri vacances, hari uduprograme tuba duhari dutoya. Hari ibiganiro biba bihari. Nabonye ama incubation amaze kuba incubators zimaze kuba nyinshi. Hari ukuntu ujya kubona ukabona uti minisiteri wenda se y'urubyiruko ifite amahugurwa yageneye abantu runaka, barahugura abantu ku bijyanye na sida. Shaka community, shaka akantu, uko ukuntu avuga ngo aba musician, niba uri umu artiste ushushanya, hari ama exhibitions, ni ibintu byinshi bisigaye biri hanze ahangaha. Be part of something, kubera ko ama opportunity ntabwo uzagusanga mu cyumba pe. Ntabwo opportunity zizasanga wicaye ngo urumva ngo uri ku browsinga, ntabwo bibaho. The more ugira abantu mu buzima bwawe, kandi iyo ukura ugenda ubibona. Iyo wagize chance yo kugenda uhura n'abantu, iyo wagize chance, ntabwo umenya ukuntu abantu ubakeneye. Hari ukuntu uba wicaye ukajya kwibuka uvuga uti uziko kera cyagiye ndi gukoraga agasomo runaka, cyangwa se cyagiye ndi muri community runaka, cyagiye se ndi muri groupe y'ababyinnyi, cyagiye se ndi muri groupe y'abadozi, cyagiye se ndi muri groupe uziko runaka yangiriye umumaro. N'abantu bajya gutera inkunga abantu, nk'urugero mwabonye ukuntu bakunda kuvuga ngo abantu bishyira mu makoperative. Nicyo bivuga, nubwo ngo umuntu amenya ahantu agusanga, kandi n'ubundi nko navuga opportunity ntabwo zigusanga mu gitanda. Intention yanjye kugira ngo iyi video ibe ntoya, ndabona ibaye iminota hafi 8 hafi 9, ariko nakubwira ngo utuntu dutanu dukeya ntekereza ko wakoraho byihuse cyane tugahindura ubuzima bwawe. Nugu creating iyo profil ya LinkedIn, hahandi umuntu avuga ati professionnellement runaka Mukeshimana babara, akahita asoma akavuga ati Mukeshimana ni umukozi mwiza, nge namukenera regardless y'akazi akariko kose. Icyo ukongeraho Gmail cyangwa se email yawe, yaba ari iCloud, yaba ari whatever, as long as nyine ari ikintu cyumvikana. Ukongeraho kandi iyo resume yawe. Navuze ko ugomba kwicara ukongera ukayigira neza, ugakuraho umwanda, ugakuraho utuntu udakeneye turiho. Ikindi navugaga no kugira iyo kuntu ba socially involved mu kintu runaka icyo ari cyo cyose, n'utuntu utabona ubu ngubu, ariko trust me, nyuma y'iminsi uzagenda ubona ukuntu utuntu ari ingenzi. Murakoze cyane rero, basangiza iyi video abandi bagenzi bawe utekereza ko bakeneye. Niba hari ikibazo wifuza kumbaza, muri comment wambaza ndagusubiza, cyangwa se muri DM. Ndabakunda, Uwiteka biteho. Bye.